Bomo Sports nizere ko mumeze neza kabisa nshakunze ba Bomo Sports nizere ko biri kugenda neza gatanu kuri gatano. Nitwa David Rezinde ninge tubana mu biganiro bya Bomo Sports nizere ko mwari kabisa kugira ngo tuganire amakuru y'imikino dusesengura siporo y'Iburayi nta kindi tuganira ni siporo y'Iburayi nta kindi. Ekipe ya Arsenal de Gunners nabonaga umufana wa Arsenal ukomeye cyane bita Alex n'umukunzi wa Bomo Sports rwose ari mu top fans ambwira ati Arsenal bigeze ko taherutse kuduha amakuru ekipe ya Arsenal de Gunners tubwire bimeze bite biravaye birajyahe ndagira ngo baganirize kuri ekipe ya Arsenal de Gunners ndabizi muyikunda muri benshi cyane abafana b'ekipe ya Arsenal mwegere hino mbabwire kuri ekipe yanyu ko bimeze transfer zo zimeze zite biravahe birajyahe. Ndababwira kuri transfer ya Victor Gyökeres mbabwire kuzarangiye muri ekipe ya Arsenal dutegereje ko zitangazwa hanyuma tunasoreze kuri transfer ya Ebelecheze muri ekipe ya Arsenal de Gunners na swap deal ishoboka kuzamo ya Ebelecheze ndetse no bita Leandro Trossard. Ekipe ya Arsenal yagarutse mu Bwongereza ku munsi w'ejo bakoze imyitozo kuri Sober Training Center ni kibuga cy'imyitozo cya ekipe ya Arsenal bitegura inese zitaha. Ekipe ya Arsenal nababwiye ko yari imaze iminsi iri muri La Manga muri Espagne aho yari gukoreyo pre-season y'iminsi 5. Pre-season yarangiye rero ku munsi w'ejo hashize bahita bafata rutemikirere bagaruka mu Bwongereza nimugoroba bakora imyitozo kuri Sober Training Center. Arsenal rwose iri mu Bwongereza ubu tuvugana London. Abakinnyi batari bari muri Espagne barimo Ethan Nwaneri ndetse na Declan Rice nabo bagomba gusanga ekipe ya Arsenal hariya kuri Sober Training Center bagakomeza imyitozo kugira ngo bakomeze bitegure sezo itaha 2025-2026. Ariko ikindi nuko ekipe ya Arsenal de Gunners iramara iminsi 5 mu Bwongereza London hanyuma ize gufata rutemikirere ngira ngo ndi ku munsi wo ku cyumweru ntagindutse kuri tariki 20 yerekeza mu Bushinwa aho izakora pre-season hariya za Hong Kong ndetse na Singapore yitegura nyine imikino ya gicuti zakina muri pre-season yitegura sezita ya 2025-2026. Hanyuma rero kuri ekipe ya Arsenal kuri transfer zabo amere kuri Noni Madueke yakoze test medicale ku munsi w'ejo hashize ku munsi w'ejo hashize se umunsi turi tariki 17 yakoze test medicale kuri tariki 15 ubwo ni ku munsi wo kwa kangahe wo kwa kabiri. Rero Noni Madueke dushobora kubona uyu munsi bamutangaje cyangwa agatangazwa ku munsi w'ejo ariko ikizami cy'ubuzima Noni Madueke yaragikoze kandi yaragitsinze byagenze neza kuri Noni Madueke rwose test medicale yakoze yarayitsinze ubwo no kurindira tugategereza ekipe ya Arsenal itangaza Noni Madueke ariko Noni Madueke muri ekipe ya Arsenal byararangiye ngira ngo murabizi ko atanakinnye finale igikombe cy'isi cy'amaklebe yabaye ejo bundi ku cyumweru cyashize ekipe ya Chelsea itsinda ekipe ya Paris Saint-Germain ibitego 3-0 mu batwaye igikombe ntabwo Noni Madueke yararimo we yasabye ko rwose bamuhora akagenda akajya gusoza transfer ye muri ekipe ya Arsenal de Gunners. Test medicale yarayikoze kwa kabiri aranayitsinda byararangiye ubwo no kurindira igihe Arsenal zamutangariza ariko ibya Noni Madueke muri ekipe ya Arsenal byararangiye rwose nta kibazo n'iki na kimwe gihari. Narindi kubona statistique kuri Noni Madueke ni nziza cyane nyinshi anazirusha abakinnyi b'ekipe ya Arsenal de Gunners muri sezi ishize. Noni Madueke buriya muri mu bakinnyi ba Arsenal ngo tumushyizemo no kuko yamaze kugeramo mu bakinnyi ba Arsenal nayo tumubariyemo sezi ishize niwe mukinnyi wakoze progressive carries kwa kuntu ufata imipira uyijyana imbere niwe mukinnyi wakoze nyinshi yakoze 154 hanyuma Gabriel Martinelli no wa kabiri akora 124 hanyuma bita Bukayo Saka yakoze 96 Martin Odegaard akora 92 Declan Rice akora 90 hanyuma Trossard akora 80. niyo mukinnyi imbere abakinnyi bose b'ekipe ya Arsenal abarusha statistique nziza ku kintu cyo gufata umupira ujyana imbere. Ibaze birane dukundira Declan Rice we yabikoze kenshi kurusha Declan Rice anabirusha Bukayo Saka na Gabriel Martinelli yafashe imipira 154 ayijyana imbere muri sezi ishize. uwo ni Noni Madueke. Hanyuma Noni Madueke kandi ku mashoti yateye amashoti menshi kurusha abakinnyi bose b'ekipe ya Arsenal yateye amashoti 80 hanyuma Leandro Trossard no wa kabiri yateye amashoti 72 Bukayo Saka atera amashoti 66 Martinelli atera 55 Kai Havertz atera 53. Hanyuma ikindi kuri Noni Madueke nuko Noni Madueke uretse umuntu bita Jeremy Doku na n'uyu muvandimwe Bukayo Saka na Mohamed Salah nibo bakinnyi bakoze kuri baro nyinshi muri box equipe adversaire muri Premier League. Mo Salah
Jeremy Doku na Bukayo Saka nibo bakinnyi bakoze kuri baro nyinshi muri box equipe adversaire muri Premier League. Urumva nyine ni umukinnyi utari mubi mu by'ukuri, ni umukinnyi mwiza. Arteta yamuzanye abizi neza ko yamufasha kwa Bukayo Saka kanamufasha kwa Gabriel Martinelli. Ni umukinnyi wakina impande zose, ni umukinnyi mwiza cyane. Equipe ya Arsenal igomba kumutangaza uyu munsi cyangwa ku munsi w'ejo, ariko test medicale kuri Noni Madueke yo yarayirangije rwose, yaranayitsinze. Hanyuma ikindi ni kuri uyu muvandimwe Christian Mosquera ku munsi w'ejo nibwo yageze i London mu Bwongereza, aje gukora test medicale nawe muri equipe ya Arsenal. Mu defenseur w'imyaka 21 yakiniraga equipe ya Valencia kuri miliyoni 15. Transfer yararangiye, agomba kuza muri equipe ya Arsenal de Gunners. Christian Mosquera ku munsi w'ejo hashize nibwo yasezeye abafana ba equipe ya Valencia mu gitondo rwose, avanye ni Valencia aza i London mu Bwongereza. Yabasezeyeho ku kibuga cy'imyitozo, bari bashe kumusezera kuko n'umukinnyi yakuriye hariya, niho yavukiye, niho yakuriye, niho yakiniye, niho ubuzima bwe bwari buri bw'umupira w'amaguru kugeza ubwo afashe umwanzuro wo kuza muri equipe ya Arsenal. Christian Mosquera rero yabasezeyeho aza i London mu Bwongereza, akora test medicale ku munsi w'ejo, nawe arayitsinda. Test medicale yarayitsinze, bivuze ngo Christian Mosquera nawe n'undi mukinnyi tugomba gutegereza ko equipe ya Arsenal itangaza, ariko byararangiye, ni umukinnyi mushya wa equipe ya Arsenal de Gunners. Undi abantu bategereje cyane ni Victor Gyökeres. Nawe deal igomba kurangira ku munsi w'ejo ku wa gatanu, nibwo azakora ikizami cy'ubuzima nta gihindutse, kuko ibintu byose biri kugenda bijya ku murongo bifinarizwa, ariko agomba gukora test medicale ku munsi w'ejo nibwo azaza i London mu Bwongereza ku wa gatanu tariki 18 z'ukwezi kwa karindwi. Nababwiye ko Arsenal izajya muri pre-season mu Bushinwa, izakorera Hong Kong ndetse na Singapore. Aho handi igomba kuhajyanye na Victor Gyökeres. Transfer zose bakoze rwose equipe ya Arsenal igomba kujya mu Bushinwa ibajyanye bose, nta n'umwe isize. Murabizi ko Kepa Arrizabalaga, Christian Norgard na Martinez Zubimendi n'abakinnyi biyongereyemo muri iyi mpeshyi, bose bari kumwe na equipe muri La Manga muri Espagne, banakomezanya imyitozo nyine kuri Soba Training Center. Abandi bagomba kwiyongeraho rero ni Christian Mosquera, Victor Gyökeres na Noni Madueke, bose ni abakinnyi bagomba kujyana equipe ya Arsenal rwose muri pre-season mu Bushinwa, aho bazakora pre-season yabo. Equipe ya Arsenal de Gunners izakora pre-season muri Hong Kong ndetse na Singapore. Hanyuma ikindi nuko kuri Victor Gyökeres nta bintu byinshi pe, nta byinshi, ni murindire bamutangaze. Ni umukinnyi wa equipe ya Arsenal mu gihe kiri imbere, ni murindire bamutangaze rwose. Ni umukinnyi ugomba gusinya muri equipe ya Arsenal. Nabonye muri pre-season ahantu bari kwikorera equipe ya Sporting aho bita Lagos mu majyepfo ya Portugal. Abafana bazanye amabanda navuga ngo ushaka ko agenda rwose adashaka kuhaguma turamureka agende, twebwe tugumane n'abifuza ko dukomezanya nyine, bashaka kugaragaza ko nyine wo bita Victor Gyökeres yabivumbuyeho, yabiriyeho, bavuga bati ntibamureka agenda. Ariko Victor Gyökeres transfer ye rwose iki cyumweru kirarangira irangiye. Gahunda iteganyijwe nuko ku wa gatanu ku munsi w'ejo tariki 18 agomba kuva i Lisbon muri Portugal aza i London mu Bwongereza, aho azakorera ikizami cy'ubuzima nyine banasoza deal ye aza muri equipe ya Arsenal de Gunners. Hanyuma ikindi wamenya muri equipe ya Arsenal dihari ni n'abanyamakuru ari kuvuga ya Joao Palhinha ko ashobora kuza muri equipe ya Arsenal. Uyu muvandimwe Joao Palhinha ni umuportuge w'imyaka ngira ngo ni muri za 30 gutyo, kuko arakuze. Ikinyamakuru Bild cyo mu Budage cyatangaje ko Arsenal yaprochinze Joao Palhinha na Bayern Munich babaza nimba bamugurisha, ariko igyare ni kimwe. Diru ya Joao Palhinha equipe ya Arsenal yayigiyemo mbere y'igikombe cy'isi cy'amakrebe, ni diru yagiyemo mbere yo gusinyisha abakinnyi bagiye batandukanye barimo Christian Norgard, kuko diru ya Martinez Zubimendi yari yararangiye mu kwezi kwa gatatu, dutegereje ko bamutangaza nyine na equipe ya Arsenal kanishyura, ariko Martinez Zubimendi nabasobanuriye ko Arsenal yumvikanye na Sociedad sezishize mu mpeshyi y'umwaka ushize, hanyuma imara kumvikana na Martinez Zubimendi mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka turimo. Diru yari yararangiye Martinez Zubimendi mu kwezi kwa gatatu, shampiyona yarangiye, izo ku mugabane w'Uburayi zarangiye. Martinez Zubimendi abizi neza ko agomba kuza muri equipe ya Arsenal de Gunners. Rero equipe ya Arsenal yari bizi neza ko izatandukana na Jorginho uzagenda ari umu free agent, ari kuganiriza Thomas Partey, bibona bitari kugenda neza, nibwo yatangiye kuvuga ati ese Thomas Partey mu gihe yagenda ko twadutakaje abakaseri babiri, twazana undi usimbura Martinez Zubimendi, wuhe bigenze bite? Nibwo yatekereje kuri Joao Palhinha, nabaza Bayern Munich uko bimeze, ariko uhari imbere y'igikombe cy'isi cy'amakrebe. Rero yahise ibona alternative ku ruhande muri equipe ya Brentford bita Christian Norgard,
ntekereza ko ibya Joao Palhinha ekipe ya Arsenal itaza kubishyiramo imbaraga nyinshi kuko deje ifite abakaseri babiri kandi bose batari babi bafite profile zitandukanye, umwe w'imbaraga nyinshi Christian Norgard umenyereye Premier League umaze nk'imyaka 6 n'undi nawe ukoresha ubwenge bwinshi bita Martinez Zubimendi. Ntabwo mbona Arsenal yasinyishije undi mukaseri wa gatatu rwose. Ibya Joao Palhinha nyine biravugwa ariko yabigiyemo mbere yo gusinyisha Christian Norgard. Rero simbona yabishyizemo imbaraga nyinshi kugira ngo isinyishe Joao Palhinha umukaseri wa gatatu muri ekipe ya Arsenal ifite Declan Rice wakina aho hantu. Ntabwo mbona Arsenal yabigiyemo cyane bya Joao Palhinha ariko nyine byaravuzwe ariko nyine ntabirimo cyane. Abwo diri ya Belechi Eze rero. Belechi Eze muri ekipe ya Arsenal the Gunners bimeze bite? Arsenal iyi mpeshyi yari bizi neza ko izasinyisha abakinnyi batatu ku busatirizi. Umwataka nimero 9 n'abakinnyi babiri bakina ku mpande. Ufasha Bukayo Saka n'ufasha Gabriel Martinelli yari bizi neza ko batatu rwose ku busatirizi izabashyiramo. Uwa mbere yaramubonye ni Noni Madueke, uwa kabiri nawe igiye kumubona ni Victor Gyökeres iramutegereje cyane, itegereje uwa gatatu wo kuza gufatanya na Gabriel Martinelli kwa ruriya ruhande rwe rw'ibumoso asatira. Arsenal yashyize imbaraga z'umurengera cyane kuri diru ya Rodrigo Guesh ariko biza naho umukinnyi atayishakaga adashaka kuva muri ekipe ya Real. Nabanye n'ibitangazamakuru by'Iburayi biri kugaruka ku kuba nyine ari umukinnyi uri kwirinda gufata umwanzuro ahubutse wo kuva muri ekipe ya Real kuko ni ekipe akunda, urukundo akunda Real nirwo rutuma Rodrigo Guesh afata umwanzuro wo kuvuga ati reka mbe ndetse kubishyiramo imbaraga mbe ndetse kubishyuhamo cyane. Irabona neza ko transfer ya Rodrigo Guesh muri ekipe ya Real iragoye bitewe nuko umukinnyi ntabwo ari kubishyiramo imbaraga. Kavuga ati rero ari kudutinza ku isoko Rodrigo Guesh, reka dushake izindi alternative ziri ku ruhande nabaye bakinnyi bandi twabona ku isoko ku buryo twavuga duti reka tuzanemo uyu nguyu azadufashe ibintu bikomeze bigene neza 5-5. Rero bakavuga bati nimba ibya Rodrigo Guesh byanze reka tujye kwa Belechi Eze tumuzane, nawe ni umukinnyi utari mubi yatanga competition ku ruhande rwa Gabriel Martinelli, yewe no hagati mu kibuga mu gihe twamukenera Ode yagize ikibazo twamukinisha. Uwo bita Belechi Eze ni umukinnyi ekipe ya Arsenal iri gutekereza gushyiramo cyane, ni transfer dushobora kubona ibaye rwose vuba bidatinze bitewe nuko Arsenal nyine ikeneye uwo mukinnyi kandi ni umukinnyi nubwo bavuga ngo arahenze miliyoni 67 z'amapaundi, ntabwo ari umukinnyi bikabisha kuko ni ibiganiro ni negotiation, ntabwo Palace yiteguye gusaba ngo izo miliyoni 67 ziri muri release clause ekipe ya Arsenal zitange. Ni negotiation ziba mukaganira mwagira ibyo mwumvikanaho nyine mukagurishanya mugakorana business. Ariko ekipe ya Arsenal iranatekereza kuri swap deal ya Leandro Trossard akajya muri Palace, hanyuma byakunda bagaswapinga abakinnyi, hanyuma akaza muri ekipe ya Arsenal Belechi Eze, Leandro Trossard akajya muri ekipe ya Crystal Palace, hanyuma ekipe ya Arsenal kongeraho amafaranga kuri Leandro Trossard, cyane ko na Leandro Trossard mu gihe bitakunda ari ku isoko. Mu gihe ekipe byaravuzwe ko Fenerbahce iri kumwifuza, mu gihe Fenerbahce atanga amafaranga meza, Arsenal rumva nyine itibona fund zo kujya gushaka uwo bita Belechi Eze. Ariko ijyari ni kimwe nuko ekipe ya Arsenal yamaze kuganira n'umukinnyi Belechi Eze ayemerera ko yayizamo nta kibazo afite yaza muri ekipe ya Arsenal. Ubwo no kurindira tukareba nimba ekipe ya Arsenal zatera intambwe ijya kuganira za ekipe ya Crystal Palace isaba umukinnyi Belechi Eze. Ariko ekipe ya Arsenal ntabwo irava ku isoko, nyuma Noni Madueke, Christian Mosquera na Victor Gyökeres irabisigaje undi mukinnyi umwe w'umwataka usatira nyine mu wingi ukina ku mpande asatira. Uwo rero bifite amahirwe menshi uko ari buze kuba uwo bita Belechi Eze muri ekipe ya Crystal Palace. Ibindi ni by'umuvandimwe Etienne Nwaneri agomba gusinya muri ekipe ya Arsenal amasezerano y'imyaka 4 azamugeza 2029 ari umukinnyi wa Arsenal the Gunners. Etienne Nwaneri rwose mutuje mutima azafana ekipe ya Arsenal, byaravuzwe ko ekipe ya Chelsea birimo ifuza kumusinyisha, ariko amakuru ari kugeza ubu ngubu nuko Etienne Nwaneri rwose agomba gusinya muri ekipe ya Arsenal the Gunners. Umwana w'imyaka 18 y'amavuko yakuriye Hell End, arererwayo rwose, niho yavukiye niho yakuriye muri Arsenal, niyo kipazi. Arsenal nyuma kongera amasezerano umuntu bita Lewis Kelly igomba kongera amasezerano ya Etienne Nwaneri imyaka 4, hanyuma akaba umukinnyi muri ekipe ya Arsenal rwose naho hembwa neza mu bakinnyi bakiri bato baba under age cyangwa se bari munsi y'imyaka 20 baba teen, hanyuma nyine akaguma muri ekipe ya Arsenal the Gunners. Nta gahunda ifite yo kurekura Etienne Nwaneri, uwo bita Etienne Nwaneri rwose ni umukinnyi ugomba kuguma muri ekipe ya Arsenal the Gunners ntaho agiye. Ikindi kandi nuko Reece Nelson ekipe ya
ya Fulham iri gutekereza ko yatanga bid kuri equipe ya Arsenal imusinyishe biri permana. Murabizi ko yasoje sezishize ari muri equipe ya Fulham ari hatije. Equipe ya Fulham iravuga iti uwo mwongereza rwose mwamuda tukamugura biri permana akamukinyi equipe ya Fulham na equipe n'undi asanzwe akora na business. Yabagurishije Alexis Iwobi, bagurisha umuvandimwe Emile Smith-Rowe, bagurisha uyu muvandimwe Willian Borges da Silva bari barakuye muri equipe ya Chelsea de Bruges, ibagurisha Ben Dreno. Ni equipe ya Arsenal na Fulham zikorana business cyane mu gihe bakumvikana amafaranga. Rero equipe ya Arsenal yagurisha bita Leis Nelson umwongereza, kamugurisha muri equipe ya Fulham, akava muri equipe ya Arsenal de Gunners ajya muri equipe ya Fulham, birumvikana. Hanyuma arakantu kari gutrendinga ko mwongereza wakinaga equipe ya Liverpool the Cops mu bagore bamwita Olivia Smith. Olivia Smith ni umukinnyi equipe ya Arsenal y'abari n'abategarugori yaguze £1,000,000. Nibwo bwa mbere bibayeho mu mateka y'umupira w'amaguru w'abari n'abategarugori ko hari umukinnyi ugurwa £1,000,000 rwose. Equipe ya Arsenal breakinze iciyagago rwose kweho umuvumi, iravuga iti umukinnyi uhenze ni mumutuzanire. Izanyo bita Olivia Smith kuva muri equipe ya Liverpool the Cops mu bagore rwose ni umukinnyi mushya w'equipe ya Arsenal the Gunners waguzwe £1,000,000. Agago gaciwe nyine na equipe ya Arsenal the Gunners ko kugura umukinnyi uhenze mu bari n'abategarugori. Arsenal ifite amafaranga kabisa, ifite amafaranga iri gushora ahantu hose hirya no hino kugura abantu, kugura muri sino mugenzi. Arsenal ifite ubukungu bumeze neza cyane, ifite ubukungu bumeze neza cyane kabisa. Ngira ngo na famille Kroenke iraryoshye kuko iyi sezi itambutse. Kampani ya Stanley Kroenke uyu munyamerika afite kampani ne bita Kroenke Sports and Entertainment. Iyi kampani ye niyo kampani ubu tuvugana imeze neza ku mugabane w'Uburayi, yinjije amafaranga menshi bicaye nyine mu bikorwa ikora. Nyine Kroenke Sports and Entertainment ni kampani ya Stanley Kroenke nyine nyiri Arsenal. Iyi kampani ye yinjije amafaranga menshi muri iyi sezi itambutse, bituma nyine biri ku giciro cyiza rwose ku isoko nyine bivuga iti no amafaranga umuntu yashora kuko ayo mafaranga dushora nayo twinjije. Rero nyine Arsenal imeze neza cyane. Ubwo nibyo ngibyo muri equipe ya Arsenal nizo update zihari. Ubwo ibindi ndazi kugenda mbabwira gake gake biri kujya mbere n'ibiki byose, ariko sofa nayo makuru ari muri equipe ya Arsenal the Gunners. Nibyo ngibyo kabisa. Kanda subscribe niba utarayikana tujye tubana 5/5. Yitwa David Rizinde, mukomeze kugira ibihe byiza ndetse n'umunsi mwiza kuri mwe mwese.